Ni nayo mpamvu niko ntangira mvuga, niyo mpamvu nta muzika nyarwanda ubaho. Ejo bundi nabibwiye umunyamakuru kuri Radiyo Rwanda, twari twikubise hasi twembi, ashaka kubihakana. Ubwo twese turaza kubiganiraho. Ntawubaho, kandi abantu ba mbere babifitemo uruhare ni twebwe nk'abahanzi, nta handi byaturuka. Aba kabiri ni abanyamakuru bo muri icyo gisata cyacu. Dore impamvu mvuga rero ko ubu ngeze ku cya kabiri, impamvu mvuga yuko nta bihangano nyarwanda tugira, nanjye ndishyiramo. Dukora injyana z'ahandi mu Kinyarwanda, nta kindi dukora. Dukora R&B tukaririmba mu Kinyarwanda, tugakora hip hop tukaririmba mu Kinyarwanda, ntabwo ari bibi, tugakora reggae tukaririmba mu Kinyarwanda. Ariko washaka indirimbo za Kinyarwanda koko ziririmbye mu Kinyarwanda, zishingiye ku bicurangisho byacu bya gakondo, zishingiye ku mbyino zacu gakondo, zirahari, ntacyo bizikoraho. Uyu munsi mbasabye nti mugende tubyumvikanyeho, mumbabarire, guhera ejo ntimuzongere gukina hip hop iririmbye mu Kinyarwanda, ntimuzongere gukina zouk iririmbye mu Kinyarwanda, ntimuzongere gukina reggae iririmbye mu Kinyarwanda. Hasigara Muyango, Cecile Kayirebwa n'abandi bakeya. Nyamara murahindukira mukavuga muti ni ibihangano nyarwanda. Ntabwo ari ibihangano nyarwanda, ni nayo mpamvu bitarenga umupaka, ntibirenga umupaka. Njyewe ntangira muri parike ndirimba Murekatete cyangwa Tsinda Batsinda, Kameruni yirukankaga hano kuri Kawoshi, agira unyumpakane. None uyu munsi ntabwo wamutumira utamuhaye, reka tuvuge make, 50,000 by'amadolari. Kubera iki? Njyewe ndi hano ndi kuririmba Murekatete na Tsinda Batsinde, Jimmy Gatete bamufite ikintu mu mutwe ari Bugande, yari hano. Uyu munsi dufate David cyangwa se Fally Ipupa cyangwa se Diamond, hari imyaka 6 cyangwa 7 bamaze, ubu ni abasitari bashobora no kuririmba ku rwego rw'isi bakaba bamutumira. None se twari dufite abahanzi bo bamaze dukora kabiri gusa, tumvuze 6, bamaze imyaka 12 badashobora kurenga umupaka w'u Rwanda. Nyamara turabyihorera. Namwe abanyamakuru ngo umwana uzamuka, azamuka ajya hehe? Mukarekera aho ngaho. Sinzi impamvu abanyamakuru sinzi icyo batubemberezamo. Rimwe na rimwe njya nkunda, njya numva abanyamakuru bo muri bavuga ibiganiro bya foot, bariya ntibakina ku mukinnyi, kuri coach, ku mufana, nta mbabazi, nta ruswa, nta ki. Ntabwo bababarira ikosa babonye, bararivuga. Ariko twebwe muratubembereza ibihangano by'u Rwanda, abahanzi bateye imbere mu gukora iby'ahandi, sawa, mu gukora ibyacu zeru. Ari nayo mpamvu tutari ku mupaka. Ndimo ntegura iki kiganiro ngo tuze kuganiraho, nagiye gusa kuri interineti, narekamo ngo musique africaine kugira ngo ndebe ibintu biza. Noneho habanzamo irya site ya Wikipedia, bakoze inyuguti guhera kuri A kugeza kuri Z. Noneho kuri A bakandika Afro House, Afro Zouk, bagera kuri B bakandika Bikutsi, ubwo nizo muri Kameruni. Bageze kuri R bandika rumba, rumba congolaise, rap, reggae, rai. Nta muziki rwanda zirimo. Baramanuka bagera kuri Z, Zaiko, Zouglou. Zouglou niyo muri Cote d'Ivoire, aho ngaho mba. Nta muziki w'u Rwanda ubamo, nyamara abandi barayifite. Iyo tubatumiye baza kutubyinira iby'iwabo. Ejo bundi naje hano mu Rwanda, uwo munsi naje nswata igitaramo cya Alpha Blondy, ndavuga nti nta kibazo, n'ubundi aho mba niho akomoka, nta muntu utamuzi. Nongeye kugenda nswata igitaramo cya Magic System, ndabona n'ubundi ni aba Ivoirien, nzababona, niho mba igihe cyose bazakora concert. Ni mwibaze impamvu abantu bose tubazi nta kintu baturusha. Ndareba gusa, iyo mbareba babyina iby'iwabo, ntabwo ari na byiza kurusha iby'iwacu, ariko ntitubyitaho. Uruhare rwa mbere nkavuga ni abahanzi, twebwe ku giti cyacu nitwe tubyica tujya gushaka iby'ahandi. Uruhare rwa kabiri ni abanyamakuru, mwebwe mutwogeza mu mafuti ngo twabizi, twabimenye n'ibiki byose, nyamara ntaho bitugeze. Njya nkunda gutanga urugero nkavuga nti nk'uyu munsi habaye festival. I Paris cyangwa se New York, bagashaka umuhanzi ucuranga ibihangano bya hano mu Rwanda cyangwa mu karere, byaba ari ibishingiye ku muco wacu bicurangije gakondo, cyangwa se byaba ari ibishingiye ku muco wacu bicurangije ibicurango ibi ngibi bishya, hagenda nde?